Turashaka ubutabera kuri Nyaxo. Abarundi, turashaka ubutabera kuri Nyaxo Kanyabugande Olivier. Turashaka kumenya Nyaxo arashinzwe iki, yakoze iki, yafungiye, tumenye amakuru ku mwana wacu. Ndikubwira Abarundi mufite. Umunsi ufite story nyinshi zo kuvuga hari witwa Titi Brown nahoze mbona rwose ijoro ryashize bavuga ko ngo yonge ntacyo mwabibonye namwe hari witwa The Ben ejo nubukwe ni byinshi byo kuvuga ariko ngiye guhera kuri Nyaxo ndabasuje cyane abakunzi mwese ba Five Guys TV rizere komeze fresh muri hirya no ino kwisi gye nitwa Junior umusore nyito y'ibimigozi muhambira ibaze ko nanjye kubera Nyaxo naje guhagarara mu mazi nanjye meze nkuri mu gifungo ubu tugiye kwemera gufunganywa na Nyaxo mu buryo bw'umwuka bw'ubumana rero mwese aho muri hirya no hino ku isi ndabasuhuje nkuko nembivuze nitwa Junior sinjya muri imigozi impambire ikindi kuba kumishwa isimo heza gaca twagarutse nanone ku kiyaga cya Kivu mwe turaganirira ku mucanga ubu mpoze kintu kigano mpagaze mu mazi kubera kubabazwa nuko Nyaxo ubu imisa maze ari mwibohero iburundi niko mubyita ntago twari twamenye amakuru ya Nyaxo ese afungiwe he afungiye iki ese ubundi ko mu Rwanda tujye tujya kubona tukabona je abarundi je uyu munsi ngiye kubika especially abantu mudufitiye umuhungu mwavuze muti Nyaxo uwitwa Kanyabugande Olivier yazize ibi nibi byagenze gushana gutya tumufungiye ibi afungiyana tukanamusura muri mubiki fata umuntu mukajya ku bino bintu uyu munsi magaze muri aya mazi atari uko wenda nabuzantu magara cyane sanu nicara heza hazima ariko jyewe magaze muri aya mazi koko nifatanyije na Nyaxo ndetse n'umuryango we Nyaxo ufungi i Burundi abantu bose twabajije narababwiye ejo ikigano mperuka kuba hano narababwiye nti ngiye kwashakira amakuru ya Nyaxo ndahizina ry'Imana Burundi batwimye amakuru neza kuburyo abantu bamufite muri documentation yabo ngabo banze kutuvugisha banze kugira ikintu badutangariza kuri Nyaxo. Nyaxo ni kazungu yisha abantu. Nyaxo yagize ati mutubwire muvuge muti Nyaxo yakoze ibi nibi arahanirwa ibi nibi mubishyire ku mugaragaro. Kazungu wese twabibonye se nubwo yisha abantu 10 nabangahe ariko tubabizi ko afunze nyine mu Rwanda ibintu turabifata nyine bakahereza umwe itangaza makuru iburundi ntakatangaza makuru rihari mutubwire muti okay none abanyarwanda duhangikishijwe n'umuhungu wacu ubwo ndi kubwira abarundi mutubwire umuhungu wacu bimeze bite ari kubahe n'icyaha kijya hagaragara mutubwire muti Nyaxo arashinjwa ibi yitambitse imodoka z'umukuru w'igihugu mubishyire hanze ubundi turenda duhigahiga makuru ari mu mudufitiye umuntu mwabivuze hayo nta uburana na leta n'ese leta niki leta se saba turage mwe murafata umuntu muramufunze imisi iri kubise umwe ibiri tatu nita eguko Mwese mwabishyizamo mukavuga muti umwana arashinjwa ibi yakoze ibi nabagenzi be bakoze amakosa naye afungiye hanana tukanamusura twe twakwambuka tukaze Burundi gusura umuntu wacu yego ko bya iboro byo mu mazi byitwa ngo ni imiki hari ni imihini bikundye oya sha none se ari ukuribwa n'umuhini hano no kubufungiye mu mimba ikiza ni iki Ibintu nabigize person ikiganiro nagikoze kubera nge ku giti cyanjye ibyo nare ntekeza mu mutima wanjye ruba ni reka bivuga abanyarwanda bumva abanyarwanda aho muri hiriyo no kwisi n'abarundi murabizi turi bamwe hano mu Rwanda iyo bafunze Junior Ribu ihita yandika ngo twafunze umunyamakuru ko gushyana gushya kubera ibyaha ibi nibi bikajya hanze uyu munyamakuru afungiwe hanana kumva ngo Nyaxo ngo yaheze Burundi nituzi nafungiye bite byanyu mwe nimutubwire muti witwa Kanyabugande Olivier afungiye hanana arazira ibi nibi ibyo bintu tubimenye murabihishira iki ndikubwira Abarundi especially mwebwe bayobozi na hano mu gihugu kiwacu mu Rwanda ibitagenda neza turabivuga bakabidukemurira nicyo nyine abayobozi mwamubereyeho mwifata umwana wacu ngo mumufunge gutyo gusa kandi ibi bintu ngiye gukora iyi si part 1 umuhini urongera andi bino bintu ndi kubivuga bimvuye ku mutima
Nyaxo ubufanasu kugira gute ariko ni uburenganzira duhabwa nk'ikiremwa muntu especially hano mu Rwanda. Hano mu Rwanda bafunga mukuru wawe gato kwati twamufunze abastar iyo bafunze ndimba iyo bafunze bafunga ndimba bahise bavuga ati uwihoreye Jean Paul siko twamufunga ibi nibi nibi afungiye hana ku buryo n'umuntu ashobora kujya kumusura nose kujya ko ndishuti ya Nyaxo nimero bampaye z'umuntu wa muri documentation abo bafite Nyaxo namusabye amakuru imisi irashize ari itatu wanze kunyitaba wa mugabo we ndabizi video shwa kuyibona umuntu wacu se tuvuge ko ni kazungu yisha abantu se ko yitambitse president kicyamuta kimwami muvuye kuti Nyaxo ziri ibi nibi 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 niyo mpamvu tumufunze anafungiana anahana twe tunambuke tuze tumusure sibyo tunamuboneho ni umuhungu wacu iyo ikintu kitwa gutanga makuru mwa barundi mwe turi bamwe abarundi n'abanyarwanda ubundi turi bamwe tuvuga ururimi rumwe ariko ibyo bintu byanyu byo edayeri na ntuze na protocole murabizi ko twayizeho tusanga bisa nkaho Nyaxo nimba yarabitambitse namwe mwabigizemo burangare ubundi hano umukuru w'igihugu umukuru w'igihugu agiye guca nta muntu ushobora kumwitambika nta umu civile civilian nka Nyaxo cyangwa nkanje hano junior ubundi byo bintu numvise binagoye ibyo bivuyeho kuvuga ati twafunze Kanyabugande Olivier n'umwana w'umunyarwanda gutya na gutya twamufungiye bimukana bisohora ibyo bintu tukabibona byarabananiye ubu si cyumweru riki giye gushira n'ese dukomeze twiturize twumve ko Nyaxo dushimisha mujye kuri cha nawe murebe nta video iherukaho kandi yajyaga dushimisha bino bintu tubigire clear mutubwire cyanya giso ashinjwa mu bishyire hanze mwa barundi mwe mutubwire cyanya giso ashinjwa munatubwire muti tumuhanishije ibi nibi wenda nyine mubigire kiriya bive mu rujijo sibyo apana kubeshya beshya turahamagara abantu bashinzwe ibyo bintu babirimo ntibitabe muduha makuru ajyanye n'ifungwa rya Nyaxo wapi ntimuvuga none se rikazungu ubu se kazungu we utekereza ko amakuru ye tutayafite arafunze nyine arafunze anahafungiye harazwi imageragere ariko mutubwira hantu Nyaxo ari Kanyabugande Olivier ibyo dushaka kuva hano ikigali werekeza i Burundi ugiye gusura Nyaxo anafungi mu ibohero bishobora kurenga 10,000 by'abanyarwanda tukaza tugasura umuhungu wacu mwavuze ahantu Nyaxo ari tukamusura basi navuga ya muzosi nejo numusibejo nejo ati natwe nta makuru dufite ibaze natwe dutegereje kumva iyo biva niyo bijya ubundi nubwo yabarokoza amakosa erega ntago tuvuze ko Nyaxo ari umwere wende ibyo murimo nti tunabize ariko twe dukeneye ko ibintu biba clear mukavuga ngo Nyaxo arazira ibi turamuhanisha ibi uko tukaba tubize umuntu bamaye umuvugizi w'igipolisi cy'i Burundi naramuhamagaye mpaka kubugeza ubwo n'ubu ngubu n'ubu reka muhamagare mwumve umuvugizi w'igipolisi cy'i Burundi ndamufite hano yitwa Ndedi umuntu wamumpaye yarambwiye turamenye utazavuga izina ryanjye ko ariryo wamuguhaye tabo bantu ntibakinishwa nta n'umuntu ukinishwa ubaho ariko ku buzima bw'umuntu namwe mwese ko muri gukinisha ubuzima bw'umuntu sinze mushake hano muhamagare mwumve kuri WhatsApp muvugizi w'igipolisi cy'i Burundi reka nze muhamagare mwumva nguyu kamuhamagare kuri WhatsApp cy'i Burundi kwahamagara bisameshe kandi ntayo mfite iraca amasasha kaduhamagare umuvugizi w'igipolisi cy'i Burundi atubwire ubundi Nyaxo yakoze iki arabazwa iki arahanishwa iki uyu mugabo ndi guhamagara kugira ngo wumve ko ibintu binakomeye icya mbere yabonye ubutumwa bwacu twamuhaye tumwumvisha buriya aramutse ari umuntu uvuga uti
biramutse ari ibintu bisobanutse yakaba yaratubwiye ati ibintu byanjye gisoba ibindi bimeze nk'aho bidasobanutse umuhungu wacu muri gukubita ibiti kuko barabivuze abarundi se bavuze ngo muri documentation ngo bakubize bagukubita mu gitondo saa 7 nimugoroba se bavuze iyo video si twayibahaye hano ngo kubita mu bujana ahandi yavuze itsinahavuka ruvuga ngo ni umuhungu wacu niba muri kumukubita wenda mwumva mugasanga wenda kumukubita nibyo biri VIP sibyo mugasanga gufata umuhungu wacu mukamukubita buri munsi ari byo bisobanutse ariko ni mutubwire muvuge muti Nyaxo arashinjwa iki Nyaxo yakoze ibi Nyaxo afungiye tumusure n'iyo ndimo mvuga mu kanya nti kwambuka iBurundi ututse hano Kigali ntibirenga 10,000 by'abanyarwanda ayo ni amafaranga make siko bimeze ibintu biri kunkoraho ni bishye ehe ni hatari reka rikomereze mwe muvuge muti ibintu biri clear Nyaxo afungiye aha ashinjwa ibi yes tunamusura nese 10,000 kwifata umuntu agafata 10,000 agafata itike akambuka akagira urundi gusura Nyaxo kari umuhungu wacu byatunanira ariko nituza ahantu ari nta makuru mutangaza abamufite mu biganza abapolisi bamufite turabahamagara twabasabye information barazitwima bimeze bite bimeze bite iyi ni part 1 part 2 ndayikorera iBurundi Tanje mungumane. So reka twikomereze ubwo narishatse guhitura abarundi bari inyuma y'ikirego cya Nyaxo. Batubwire bati ni ikirego subwo. Bari inyuma ya kese ya Nyaxo. Batubwire uko bimeze. Babitangaze bushiranze nko mu Rwanda libi irandika ati twafunze witwa Yongwe yitwa gutya na gutya twamufungiye nanaha arashijwe ibindi nibi. Documentation muri mu biki y'iBurundi. Libi y'iBurundi muri mu biki. Mutubwire muti twafunze uko Kanyabuganda Olivier yitambitse umukuru w'igihugu cyangwa yagiye mu handa rafotora yafotowe kuri presidence bitemewe twamufungiye icyo ngicyo afungiye nanaha mu gikirye siko bimeze reka tubiveho ibyo ngibyo noneho nimutagira icyo mubikoraho turakora part 2 kandi turayikorera ku mupaka so rero reka twikomereze twiganirira hano icyo tuba turi gushaka no kugira ngo ubundi ikiremwa muntu nyine umuntu ni umuntu Imana yaramuremye imurema nkuko nawe yakuremye ntaga ari ngombwa kujya gufata umuntu kajya kumucinyiza cyangwa se kumutsikamira no na uri umuntu ejo bwo narabibabwiye nti ibikomerezwa byahozeho bitakibaho tutazi naho biri nawe aho ngaho uri wowe uri kutureba ntabwo uzi imisi ushigaje ntuza uzajya ntuzi uko bizagenda dere cyiza ubuse hano inzoka ntishobora kuhita ntikurira amahanga muri aya mazi aka kanya nkahita ndangira nta mpamvu yo kwirata ngo utaje muri aya mazi sebwo ntiyagutikura no munzi wawe kurakora inzoka ngo hari iminota utarenza ukabura pfuye to umuhini urandiye icyo ndi gusobanura murebe ukuntu umwana muto ufite wenda umwaka arakamba kamba akarya iminyorogoto akagira te akarya ibitaka akarya amazira ntoki akarya ibintu byose umwana muto kubera ko nyine ntabyabazi aho kubera ko ukuboko kw'Imana nyine kuba kumuriho we ibyo bintu nta kintu bimutwara niyo mpamvu ukukurumagaze hano muri aya mazi niyo nzoka ndi kuvuga ishoro no gucaho ikagenda itandiye sibyo wowe none umunsi wawe wageze yagusanga mu nzi wawe harya hoho Oho naba n'igisangamutso. Eh, umuntu ugasanga aravuga ngo neze moto ngo naza yipfiraho ngo ndamutse ngo bazatugonga ngo ndamutse ngo ngiye mu muhanda ngo eh ugasanga umuntu ngo ntagatunga gaze ye ngo gaze ngishobora kuzantwikira mu nzu ngikaturika. Oh yararonje ucomekaho kuri telefone uri gucaginga. Nabi bwayo siri kwikaza ugahita uhira muri iyo nzu. Iryo abari igeno ntacyo warenza. Siko bimeze nta kintu warenzaho kuri ibyo nimba biri bube nyine biraba aya mazi mpagazemo mu by'ukuri aya ni amazi wenda abamo amafi abamiyo minyorogoto sinzi ukuntu biterwa n'uko umuntu abyita nyine bitewe naho yavukiye abamo miyo mihini yinjira mu mubiri w'umuntu agira ate ariko impamvu nyahagazemo je nabikoze bino bintu kugira ngo nifatanye n'umuryango wa Nyaxo kugifungwa afunzwe nono
gikonfuzinze abanyarwanda umuryango wa Nyaxo we wo ushobora kububiza ibyo Nyaxo ari kuzira baranabibabwishye ariko Nyaxo ni umuntu wabantu n'umustari nko wafunga kanyombya abanyarwanda natwe tubikeneye kumenya wagwane bize bite Nyaxo ni umuntu wacu wagwane hariyo no kuvuga iki what's going on isebyo ni ibiki tukeneye kumenya ibijya mbere kuri Nyaxo wagwani ni wa ubuse wagwani ni mu ruhero rimwe harya kandi dore ababahungu aba bahungu bari hanzanga muri imihanda aba bakadafi aba ngaba bazajya batuma tuvuga ibintu wari winjijisha ni ikomereze rero icyo dukeneye rata ni ukumenya wagwani tumenye ngo wari wase nibye kuki wari wase ni kigande se wajyureka nkavugura ururimi rwacu hano mu Rwanda cyane kari naho mpagaze ku butaka bwe undi se umpagaze ku butaka ko mpagaze mu mazi yego ni amazi y'u Rwanda gi mutubwize ukuri mutubwire icyo umuhungu wacu azira mutubwire naho ari niyo bamwe mwarabwiye famiye Nyaxo ni uw'abanyarwanda Nyaxo ni umuntu mugari cyane n'abanyarwanda babenye bavuga bati umuhungu wacu arazira ibi arahananga twanamusura suko se reka mbisoze kukuntu twigire hari gisito yindi yari sha kakubwire nuko nyine umuntu apfigiye cyageze ubundi amazi ndemvuyemo wapi ariko se muri story yanyu kisubwira ngiye sinava amazi ra ko ndi mu gifungo nubundi ndi mu gifungo ubundi afunguwe ko story yanyu kisonyivuye neza ubwo ndaje aha ego kani cyare gutse ubwo stereo Nyaxo rero irangiye igifungo narindimo nange nkivuyemo muze no kudufasha abarundi rwose mu byiteho tumenye uko bimeze buri umuntu yakoze icyaha akagihanirwa ni fresh kubera ko amakosa y'umuntu nyine abagomba kuyaryozwa ariko nyine tubimenye nk'abanyarwanda umuhungu wacu nahoze ndebeje kuri cano ye amaze iminsi igera muri 11 harya 11 12 ata prodding impamvu atari kwa prodding nyine n'ukubera ibyarimo nyine igihe ari gucamo ama projet wenda ye tuyihorere ariko ni umuntu ni umuhungu wacu ni umunyarwanda mutubwire tumenye iyo biva niyo bijya hanyuma reka twikomereze mere kwa dependira Ejo ni ubukwe mukanya gato cyane tuba promising video se oya nurese video y'ubukwe bwa The Ben n'undi ko tugomba kuba turiyo The Ben umwe bari marande baranyica ati umugingo uzanzira mu bukwe okay The Ben jewe ntago yantumiye Five Guys ntago yadutumiye utwerera ntwerera no se magana 5 usoya kurahe ni imihanda mwabantu mwe ratubwona 500 biroroshye muri iyi minsi ibihumbi so rero ikindi twari tugiye gukomozaho gatoya ni ubukwe bwa Ben ejo ni dote arya ubundi dote mu kinyarwanda cyiza ni gusaba no gukwa ego ejo witwa igisabo pamere ejo nuko ego ko bigize uyu munsi turi ku itariki 14 yego 14 masaha make rero The Ben arasaba anakwe aya iyi video nayo turayibararikiye ariko impamvu yewe nabyo mbigaruye muri iki kiganiro ngiranye namwe ni ukubera ko ewe yewe ndasaba imbabazi rwose The Ben rwose The Ben ndagusaba imbabazi kubera ko wenda urumva ejo wenda ushobora nawe kujijisha wenda ukaba wantumira sibyo kurumva yaratu ngiki ayo kwinjira ni invitation ani tukigiyeyo ariko nacyo ni byiza cyane gusaba no gukwa couple ya Ben ndetse na Pamela kuboneje wenda imana ibakubitiremo ikintu kitwa umuyaga fresh amazi misa bisengera The Ben mwarabibonye yaranarize eh
yarabiririye yarabisengye aranabiririra urumva bigomba gucamo neza cyane turamushyigikiye turahari ntitugeje tuvuga ibigoramye ngo imihoro irakare nubundi the ben nimba anyanga cyangwa satankura tanantumire mu bukwe bwe nubundi ndabizanya ngira ubusa kuko ntakoze age ndamukorera navuze reality nubu ngubu ndi kuvuga ibintu uki ese ndabeshye oya ariko invitasiyo umuntu nkanje koko umwana ufitanye na DB none ufitanye na papa akiriho koko oya akaba yatarantumiye mu bukwe muhiki oya yakaba giye natwerera giye none umfite ikintu none giye ntwerera n'umuntu kuri uwo munsi nyine cyangwa bwakeye ubukwe bwarangiye kurya amafaranga muhaye agira icyo mumarira kindi mu rugo urugero ejo wenda ni yodote sibyo kurumva bizasiga wenda kuri konte hari ikintu gihindutseho ndamutse rero mise mfata wenda nk'ibiceri ibihumbi wenda 20 nkabimwoherereza urumva hari cyo nabanongiyeho kandi birori byarangiye cye ntwerera abantu nyuma ubundi nyuma ngwereza amafaranga atuma iyo mu kuri konte yawe wamazeho amafaranga nguha ya nyuma atuma uhaha nyine twikomereze sorry yindi we ariko the Ben butumusoje hora ejo video ya mbere ya Ben turayibaha tugo nimbageragere bizabera harya wajya no kujya kumufunga ejo rwose mu cyakare turabakubita video ya mbere igaragaza ibiri kuba ibiri kujya mbere turayiba promises iyo ngiyo hanyuma dusoza reka twikubite kuri masikini ya Mungu masikini Titi Brown ariko mwabantu mwe koko rero yari ibintu tubona muri imihanda umuntu akareye agafite abantu twaragowe n'ukuri nejo twahoze tubona nejo ni umusibejo twahoze tubona iri tangazo ry'uko witwe Shimwe Seringa giye gusubizwa mana we uyu mwana nawe afite mwana nawe afite ibibazo kabisa ubundi gera nzi ko Titi Brown ubu ngubu agiye kugaruka kugasima agatangira kihigira subira mu video kabyina bya bindi byo mwuga we kongera kishakira amafaranga kamera neza none dore ibi byo nta bintu byinshi ndi bivugeho nivugira gusa ko byanteye agahinda abintu byinshi ndi bivugeho ubushinja cyangwa barajuriye bati umugarure mutugarure ubuyo mureka kawanza kanaruhukamo gake yabase kuko imisi ko ari mikeye bo rero imbere y'Imana isumba byose iruta twese iruta yaremye ibi byatsi biri aha ikandema ikarema byose mubona kuri isi gye nizeye ko Titi witwa Titi mwana Titi ni umwana muto ubundi ukeneye hazaza niyo mpamvu ngiye no guhanura abana bato bari mu kigero cya Titi mwirinde ibintu bibiri nabonye bifungisha abantu nkaje kubona umuntu yahezeyo ibyo byabwenge mujyamo ndetse na underage kandi underage nta nubwo ari kuvuga ngo nabana gusa ngo bafungwa na underage oya ibiri jambo ndisubiyemo kubu yari yarivuze numva riranshimishije ngo amagara Buriani nkamaze ikintu ari gupfa nayagowe bantu ahubwo reka nze amagara yago underage nasanze Buriani nkamaze ikintu ari gupfa nayagowe nabyo narimbiciye ukandi kubona ibintu wagira ngo byafa ngaho da iyo bisobanuye ko umuntu atari mu Rwanda Buriani yagi yagose nukuvuga ngo mwabantu mu Rwanda yeje nta nubwo ikora ku bantu ngo abaso ngisoresore ngo iki oya n'abasaza Rwanda yeje zirabafungisha hano mu Rwanda nasanze ikintu cyitwa ubundi ni ibintu byinshi uyu ni yago ndi guhamagara ni ibintu byinshi hari andaeji hakaba ibyo byabwenge hakaba na ruswa ruswa se simuzi ko bamoricya mukuye kuri hiti nyine hari ibintu hari amakosa hano mu Rwanda ugomba gukora uko byagenda kose kariyeri yawe igahita irangira kuko turi kuvugana ntago wajya arangu uvuge ngo kariyeri ya Titi Brown ngira cyahari
uti kubera iki ubuse ejo bundi ko pondati ko titaba barakora ni nyogoye ni ukuvuga ngo ejo ubuyago ntuze sorry uyitwa Titi Brown nagira gutya akagenda ubati wenda tugukati wenda n'urugero nago ariko tubyi undi umwana nkuri ubundi ntago yagakatiwe pe nagenda akajya ku gukatirwa nubwo yakatirwa amezi atandatu mwana buri akariyeri iba umuntu nabonye wabishoboye n'indimbati ndimbati yaraje se buriko kahita mufasha ari adapta vuba vuba inde ndimbati se ariko ndi kuvuga ibi byeje ubundi nibaramuka bavuze bati Titi Brown hari ibintu gutya no gutya bishobora gutuma ufungwa mana mutoro uri kwihigira byo yagarutse kugasima abantu bamwakiriye neza abanyarwanda none asubiye yo rero bino bintu gyewe inyigisho mita mikuramo nubwo ziye zitugora kuzikurikiza ariko ubundi twakabaye tubitekerezaho ubundi underage mu byukuri pe ikurangiriza kariyeri umwana muto yumufasha ukamurongora ugamufata ukamurongora nyine biri seriye haba harimo risk yo kukurangiriza kariyeri ibintu byose wabukora yego byo bintu tubyigire kuri Titi ikindi abantu banywe ibiyobyabwenge bagufatana urumogi ibure imwe ishi tujya gufunga imyaka n'imyaka ibyo wakoraga nawe bikabirarangiye n'ubundi kina nivuze cyaga tatatu n'igicyarya kino nivuze cyaga tatatu kindi kikurangiza n'igiki muri cyane cyane hano mu Rwanda andaheje urumogi ruswa ruswa ubuse tuzongera kubona bampora iki yica ahantu mu nzego za leta koko tuzongera kumugirira icyo kizere wapi bivuze ngo bino bintu bije biduha inyigisho uvuga uti Nyaxo nimba afunzwe afungiwe kwigira umustari wenda n'urugero nibimufata ntago biramufata nimuhama tugasanga yagiye mu muhanda arabyimba ngo yewe ngo mfite izina nibiki izina nibiki izina urarigurusha Mandela wowe izina ufite wowe uri kutureba urarusha izina Mandela urarusha izina se Kadafi yagize nta zina naryo ukuntu meze izina ryose waba ufite uri umuntu abandi bose byo bidunyigisho twumve ko Nyaxo niba yafunzwe wenda zina gasuzuguro n'urugero gusuzugura ugasuzugura n'umukuru w'igihugu eh kuko ninde twavuga maze president yagiye guca muri karitsiye muguma mu nzu cyo mukajya gushungera muri metero za 100 mu murebera hiryiriya nisanga Nyaxo yarafunzwe azira gusuzugura president dore ngahahondi nawe azambona rero hano dukuremo inyigisho ivuga ngo icyubahiro kumva ntago uri umuntu wa dangerika hoshye uri umuntu usa ukomeze kose uri umuntu usanzwe ikindi kuvuga ngo Titi Brown nawe isomo agomba kuduhana ukwirinda ibyo byaha narimbabwiye haruguru bikurangiriza kariyeri eh Kenisoro nyangufi aranyica noneho sorry Kenisoro Kenisoro urabona ko numu star umeze neza mu Rwanda uri VIP ufatika yari ikaraze biramukundira ubu ngubu baramutse bamufashe yasambagije umwana muto utujuje imyaka kariyeri ya Kenisoro yabirangiye juni uyu nguyu uyu sinzi impamvu ntanze urugero kuri Ken ibundi nagomba kurwitangaho ngiye ubu turi kuvugana ejo bangubise kesi y'ukuvuga ngo bamfatanye urumogi cyangwa se natanzwe ruswa hano runaka ibyo ni ibya hano mu Rwanda bikurangiriza kariyeri niba ungisha impaka yende urongore andaheshe uzabumbwira bashimye cyane abo twari turi kumwe Imana ibahe umugisha reka ama video ajye dufasha kwiga apana kuyareba gusa murakoze.